Yes, ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vidi Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu ngaho ni mugerageze mudukubitizo subscribe tuzikunda nk'amata y'abashyitsi twarabibabwiye iyo muduhaye subscribe turishima cyane tubona ko abo turi kumwe n'abari abavandimwe kandi banatwemera niyo mpamvu duhora tubabwira duti ni muduhe subscribe ubundi twunge umurongo umwe nk'abavandimwe tujye tujyana muri iki kibuga cy'imirwano ndetse no kuri iyi televiziyo turi bamwe niba umaze kubikora wibuka kandi no kuri zewe ukande no kunzogera ujye ubonera amakuru ku gihe apana gukerererwa iyo wamaze kuwakanda uba wemerewe guhita ubona amakuru ku gihe rwose utanakererewe saa kumi n'imwe za mu gitondo nibwo dutangira kugeza hafi saa yine z'ijoro tuba turi kubacakaza gusa ku makuru reka twihute cyane tujye mu ngingo z'ingenzi zigiye kuba zigize aya makuru nanone ingabo z'abarusiya zongeye kugaba ibitero bikakaye cyane ku murwa mukuru wa Kyiv hano ni muri kibuga cy'imirwano muri Ukraine ushobora kuba yenda wari wabanje kumva iyi nkuru ariko ukaba twari tutarayikugezaho tuba twabanje gutohoza no kugira ngo tubanze turebe neza neza mu byo ibinyamakuru bigenda bivuga niba koko ibyo biba byagiye bitangaza biba ari byo ariko ikigaragara cyo nuko ibitero byagabwe nanone ku murwa mukuru wa Kyiv ntabwo ariho gusa hari n'ahandi mu mijyi kabakaba nk'itatu inayo yose yabashije kugerwaho n'ibitero nanone by'ingabo z'abarusiya bagabye ariko cyane cyane bibasiye uyu muri Kyiv ndetse barongera nanone bibasira umuriro umwe kuwo bari bamaze kugenda basa naho bari gusana ngo kugira ngo abaturage bo muri Kyiv babashe kugerageza kurwana n'ubukonje burimo buragenda busatira cyane uburayi ndetse ingabo z'abarusiya ubwo zagabaga ibi bitero zagiye nanone zibasira cyane cyane mu bice byasaga naho byamaze kubona umuriro ntabwo ariho gusa muri Kyiv bagiye mu mpande zose z'uyu mujyi ndetse bagenda bakubita ma station y'umuriro aho babonaga yenda hasa naho akiri kwaka amakariro nta wamenya n'ukuntu baba babwiwe n'iki niba umuriro batangiye kuwukora bakagaruka kwa bombarida nubwo bakubise ntabwo ariho gusa bahise banazamuka no mu burasirazuba bwa Ukraine aha ni muri Kharakiv naho baragenda bakubita station ebyiri z'umuriro nyuma y'uko bari bavuye aho ngaho muri Kyiv baje no kumanuka muri wa mujyi bakunda kwibasira cyane witwa Lvivi naho bahita bakubitamo ikaze rero mu makuru nari nshatse kugira ngo mbanze mbasogongeze mwumve ukuntu bimeze ubwo reka twakire abadukurikiranye batandukanye bari muri Aziya muri Aziya niba ariho muri mushaka kuba muri mu Buhinde abanyarwanda baragiye kuhiga cyangwa se mukaba munahari muri kuhakorera yenda ukaba waragiye ugiye kuhiga ugahita wagirira amahirwe ukabona akazi keza ugahita utangira kwikorera uribera mu Buhinde mwese tubahaye ikaze muze tubane muri aya makuru atariho ivumbi ubundi tubashumikire rimwe niba muherereye mu bihugu byo muri Aziya aho ngaho ni muri Dubai ndetse na Oman ndetse tugakomeza no muri Qatar tutibagiwe na Arabia Emirates bose ibyo ni ibihugu biri aho ngaho muri Asia mwese tubahaye ikaze muze tubane muri aya makuru ubundi turusheho kugendana gatanu kuri gatanu turebe uko biba bimeze ku isi ntayahe makuru ari kuvugwa tuba dukeneye kugira ngo tuyageze ku bantu bose batuye isi bumva ururimi rw'ikinyarwanda ubwo ni abarundi n'abanyarwanda ndetse hari n'abandi bagenda bagitoragura kugira ngo bakimenye bajye babasha kumvikana n'abanyarwanda ni byiza cyane ko ugerageza kwiga ururimi utazi ukarumenya yego reka twihute noneho tubanze dusubire kuri ibi bitero by'Uburusiya bagabye muri Kyiv ndetse bakagerageza gukubita bakabombarika nanone imiriro yarira n'imiriro yindi ya Kyiv yasaga n'iyari isaga n'aho bari bari kuyisanasana ariko baje noneho barongera barahatoneka nyuma y'uko bari bamaze gutoneka muri Kyiv bahise bakomereza muri Kharakiv
Kharakiv bakubita sitasiyo ebyiri nk'uko tubibona mu binyamakuru bitandukanye. Noneho bamaze kuhakubita izo sitasiyo nibwo bahise bahava berekeza Lvivi. Ntabwo ariho gusa, na Mykoloyiv baje kuhajya bavuye Mykoloyiv bajya n'ahandi hitwa Nikopol. Ayo mijyi yose uko nyikubwira ndetse na Zapolizizia hose bagerageje kugenda babatoneka nyuma baza kuvayo basoreza ruguru ahantu hitwa Sami. Yerusani iyo ihantu iba iba ruguru mu majyaruguru ya Kharakiv, usa n'ujya neza neza ku mupaka wa Belarus ndetse na Ukraine. Awo mujyi nawo bawugezemo bawukubitamo amabombe akabaka batatu, ariko yo ntabwo bakubiza amasitasiyo y'amazi cyangwa y'umuriro, ahubwo babombaritse ku mazu nk'uko mbega nk'agakino kabo ukuntu bajya bakunda kubigenza. Bavuye aho ngaho nyuma nibwo bahise baza muri Zapolizizia. Ubwo nari nkunyuriyemo ndimo ndakubwira ibice bagiye bakubita, ariko muri Zapolizizia naho bahababaje ku buryo nabo bibasiye cyane kuri sitasiyo z'umuriro, ariko birinda kugera ahantu hari ariko birinze kugera mu gice cya Zapolizizia hari uruganda, ahubwo aho bibasiraga cyane ni muri sitasiyo z'uyu mujyi, izi ngizi z'umujyi wa Zapolizizia, ahantu hakontorora urwanda ingabo z'abanya-Ukraine. Nk'uko tubikesha ikinyamakuru Globa kivuga yuko iyi sitasiyo bakubise ya Zapolizizia n'ubundi idasanzwe ihabwa umuriro n'uru ruganda Abarusiya bagira ngurunguru, ubundi yajyaga ihabwa umuriro n'uruganda rundi ruri muri Mykoloyiv, nirwo rwajyaga rugaburira uyu mujyi wa Zapolizizia, kuko uru ruganda runini cyane rwafashwe n'Abarusiya rw'ubundi ngo rufite ibindi bice byoherezagamo umuriro, ariko Abarusiya baza gutera ubu ngubu ntabwo bigeze baza gutera bagamije kuba bakubita mu bice uru ruganda aho rwohereza umuriro, ahubwo bakubise mu mujyi babizi neza ko umuriro uza muri uyu mujyi wa Zapolizizia uba wavuye ahantu hitwa Mykoloyiv. Rero niyo mpamvu bahise bababaza cyane izi sitasiyo za Zapolizizia zitanga umuriro aho mu mujyi. Ubundi wakwibaza itari ku bundi tageti Abarusiya bafite ni igihe yo kuza barasa umuriro ndetse n'amazi. Uko uri kubyibaza nanjye niko mbyibaza, ntabwo ndamenya neza neza impamvu ki bakunda kuza kurasa umuriro ndetse n'amazi, ariko urebye neza bashobora kuba bashaka kuzabahima kugira ngo bazajye mu munsi bajye binjire muri iyi minsi y'ubukonje baba nta kintu kishobora kubaramira cyaba icy'ubushyuhe, kuko byanze bikunze niba babizi neza ko nta gaze ubu ngubu bafite zihagije muri kino gihugu cya Ukraine. Ni uburyo rero bundi bwo bashobora kuba bari gukoresha kugira ngo barebe ukuntu bababaza noneho muri buno bukonje barimo binjiramo, bazabe rwose bari kurira badafite n'ayo kwarika. Ariko nanone ibi bitero byaje bikurikira ibyo bakoze ejo bundi muri Crimea, noneho bahitamo nabo kugira ngo bababaze barebe ukuntu bashobora kwihimura ibingibi, kuko bitaraba Uburusiya bwari bwabaye nk'ubwapungujemo gatoya butari kongera kubagabaho ibitero. Ariko bongeye kujya muri Crimea, murabizi ko bahagabye ibitero bakarasa amato yabo abiri ndetse n'imodoka ebyiri ahantu hitwa Sevastopol ahandi muri Crimea. Ibi nabyo bishobora kuba byasimbuye Abarusiya bakavuga batari ku bundi aba bantu kubera iki tubagenjekera, kandi bo baba barimo kutugabaho ibitero twebwe kubera iki tutabakubita tutanzitse. Ibi byose ni amagambo ndetse agenda avugwa n'abantu ko bashobora kuba babikoze kugira ngo nabo bihimure, bitewe n'uko nabo ejo bundi bagabye ibitero muri Crimea, noneho bakavuga bati natwe reka tubanze twongere tugende tubababaze, noneho ubundi bazinjira no mu bukonje nabadafite uburyo bashobora kwidefendinga cyangwa se ngo babe bashobora kwitabara
bakarara ahantu ku buryo ubukonje buzabakubita bakaba babyumva niko bikekwa nta wamenya neza kari wo mugambi nyawo nyawo abarusiya bari bafite ariko ubundi izi ni kata zabo bakunda gukoresha kuvaho bakubitaga ikiraro n'abarusiya bahise baza bafite gahunda yo kuza gusenya imiriro yose yo muri Kyiv kugira ngo babashe bajye mu icuraburindi kandi baranabikoze barabakubita koko barabababaza n'ubu rero niko biri kuvugwa ahantu umujyi wundi bakubisemo ndetse bakabusiga ari intete ni umujyi witwa Lvivi mu majyepfo ya Ukraine cyane cyane usa n'ugana ku mupaka wa Poland na Ukraine uyu mujyi nawo bawubabaje cyane ku buryo naho rwose ngo basize icyitwa umuriro nta kiharangwa ngayo nguko ngira ngo murabyumva ibiri gukomeza kubera mu kibuga cy'imirwano muri Ukraine gusa intambara ku ruhande rwa Ukraine ndetse n'abarusiya muri Kherson byo bigose ruracyambikanye n'ahandi hitwa Bahmut naho intambara iracyari mukanya ndaza kugerageza manika ibyogajuru byacu ndebe ukuntu bimeze ndaza kugaruka noneho nje mbazaniye ukuntu bimeze neza neza muri Bakhmut ndetse n'ahangaha muri Kherson murabizi ko jyewe rwose mba ndi umupaparazi urenze amakuru mba ndi nayo ndi kuyahigahiga ndaza mukanya nyabazani ndagushimiye wowe twakomeje kubana muri aya makuru udahwema kudukurikira gatanu kuri gatanu Imana ikumpera umugisha.